Nifuza gukora gatoya ku bigendanye na bagenzi bacu, kuko biri mu byagarutsweho cyane hirya no hino. So nabo burya tuba turi aba star, sibyo? Tuba tuzwi n'abantu benshi, abantu baba badukunda. Bere ko isetsa ashaka. Twanze twikina, ariko ibe urabishidikanyaho. Nubwo Ruvuyanga atari guca ku ruhande. Abantu rero baba bakeneye no kumenya amakuru yacu, hakavaho ibihuha, speculations. Ikintu cya mbere ni amakuru. Undi ngaruka ni Lorenzo Christian. Twebwe nk'urubuga rw'imikino yamaze kudusezera, atumenyesha ko yahinduye akazi. Ni ibintu tudafite muri contrôle, kandi ibi ni ibintu bisanzwe bibaho, umukozi kuba yahindura akazi. Izi mikoro hari abazinyuzeho, natwe tuzinyuraho, tuzazivaho. Guhindura akazi rero ni ibisanzwe. Ndumva nta kintu kirimo kindi umuntu yavuga, sibyo se? Birasobanutse. Guhindura akazi ni ikintu gisanzwe. Cyane. Guhindura umukoresha ni ibintu bisanzwe n'akazi. Natwe tuzagahindura igihe nikigera cyacu. Rigani Rugaju, guhera ku wa kane mu masaha ya mu gitondo nibwo hagiye amakuru hanze y'uko yafashwe cyangwa se arimo gukurikiranwaho, arimo gukurikiranwa n'inzego za gisirikare, akaba akekwaho amakosa yaba yarakozwe mu mwaka ushize mu bijyanye n'amafaranga ku ikipe y'ingabo. Icyo ngicyo agihuriyeho n'abandi benshi. Arakekwaho, akaba arimo rero kugenda abibazwa n'izo nzego za gisirikare. Ubwo icyo navuga kuri iyi ngingo ni ugutegereza ubutabera bwa gisirikare icyo buzafata nk'umwanzuro. Icyaha nikimuhama azahanwa, icyaha nikitamuhama azagirwa umwere. Biba ari bibiri mu butabera, sibyo se? Biba ari ibintu bibiri. Eyiza icyaha kiraguhama uhanwe, ikindi cyaha nikiguhama ugirwe umwere. Ibyo nabyo nta bubasha tubifiteho, tuzategereza ubutabera bwa gisirikare. Kwizigira, muzamara iminsi mutamwumva. Iminsi sinyivuze kubera yuko ntabwo ndi muganga wenda ngo nzamenye igihe azagarukira, kuko yakoze accident, aguvunika akagongombari. Icyo bita cheville. Ubwo niba niko kagongombari. Muri cheville. Akagomba mbari. Akagomba mbari. Yeah. So Cheville. Yavunitse akagongombari ndetse Akagomba. Akagomba mbari. Akagomba mbari. Urakoze cyane. Icyo bita ankle injury. Ankle injury. Cyangwa se cheville mu Gifaransa. So, yavunitse cheville, ari mu bitaro bya gisirikare i Kanombe niho arwariye. Ubwo uzabishobora azamusure, ufite nimero ye amubwira ati pole. Bamukoreye na operasiyo cyangwa se baramubazi. So ubwo ni ukurindira akazakira akagaruka mu kazi, nicyo tumwifuriza. Abantu banamusengereye. Abantu banamusengera. Bajya bamuragiza Imana mu isengesho, bavuga ati akire vuba, ko burya imvune ni ikintu gishobora gufata iminsi kitarakira. Ugomba no gusenga kugira ngo nyine hatazamo izindi mvune, ku buryo umuntu bashobora kumubaga wenda ntibigende neza, bakaba bakongera kumubaga. Yego. Tumwifurize gukira vuba rero. Tumwifuriza Tonton gukira. Lee. Rero Kwizigira uwo ni umwe, nta kindi kintu ndi burenze kuri ibyo ngibyo mvuze, nta no kubisesengura. Ah, birasobanutse. Nk'uko nifuzaga kubitangaho nk'amakuru, kuko ni abakozi bagenzi bacu. Yaba Lorenzo twarakoranye kandi dukorana neza, yaba n'abo mu bandi mvuze turacyakorana kandi tuzakomeza gukorana neza. So izo zari za ndani rero nifuzaga guhereza Abanyarwanda batwumva kandi badukunda. Icyo naherewe se mvuga ko za ndani ufite ari nyinshi. Hano kwitege. Dukomeze rero n'izindi.